Uzi ko ntari nzi kunywa inzoga? Usuri kumva ziri kunuka. Ndakubwiye ngo nuramuka utoze uyu munsi ntushobora kurara muri iyi nzu. Nuzi napfa. Urahame sambu cyangwa mpera aka kanya ngenda mbirira. Sambane n'umusambi wa gisambo. Urancunga rwose. Habe n'ikijojoba. Basakaye we. Kwa rumwashandekwe. Rumwashandekwe ntabwo ntakiwe. Rumwashandekwe uragira ngo azanyareho. Ariko se ndakubaza, kugiye nta mafaranga y'imboga usize. Ariko se muri uru rugo muri batatu mwakwikuyemo umwe akagenda agafata iriya mbeba mbonye inyuma y'inzu hariya. Ni imwe muri za zindi zisimbagurika. Ugiye utanga iki gihumbi igihumbi igihumbi. Kariza wanjye rwose wazamubona bigutwaye imyaka nk'iy'Abayisiraheli yabatwaye bahunga bajya muri Egiputa. Bava muri Egiputa bajya i Kanani. Wabaho gusa sa nkukora geste ungurira icupa rimwe ryonyine. Urumva mpita nkubwira iki yonyoni ivuze. None se mwana wa, urabona twamukoraho iki koko? Usibye ko ngewe ngiye kwahukana nta kundi nabigenza. Ngo wahuka? Wahuka se wori inka? Iyo mico nabateyemo niba ubona yeze yisarure. Ariko nyirakano ibintu ukora muri uru rugo, ndavuga imico wateye mu bana bawe do imaze kungera aha. Iyo mico nabateyemo niba ubona yeze yisarure. Nsarura ibyo yakwera iki kindi se uretse amatiku gusa? Ariko uri uvuga ngo ni amatiku gusa, ko ari wowe ugira amatiku ameze nk'amacinya. Mu nyumvire nyirakano ngo jyewe ndi amacinya, ariko reka nkubaze, nk'ubwo umwana yumvise uvuga ngo ndi amacinya mu rugo rwanjye, we yantuka ibingana iki? Ariko umwana yabona upakira ibijumba imifuka, urabona yazakura atekereza iki koko? Anyamvira ibijumba mu mufuka, umufuka n'uwanjye n'ibijumba n'ibyanjye. Hanyuma ngo nakwigisha abana iki? Ngo mba mbigisha iki? None se ubwo ni iyihe? Hoya agakura nyine n'abatekereza iteke cyangwa vuba. Hari ikibazo se? None se ubwo akaba ari iyihe mico uhaye umwana? Mico. Ariko se reka nkubaze, abana bawe wabazanye muri uru rugo rwanjye noneho ngo ahase ni mu ishuri? Ariko rumashanda, uzi ko uri umuntu mubi koko impande zose. Ngo ndi umugabo mubi? Iyo nza kuba mubi ubu waragiye ukajya gushaka beza, kugeza ubu ukaba warabayigwijeho. Rumashanda, imico ufite ni nk'iy'ingurube ibwagurika rya ibibwaguro byayo. Munyumvire, munyumvire, munyumvire Banyarwanda, ngo mfite imico nk'iy'ingurube ibwagura ikarya ibibwana byayo. Ariko nyirakano, uzi ko uzamfungisha? Uzamfungisha pe. Ariko Imana ishobora byose. Umenya ibijumba wirirwa uhekenya byarakuzibye amatwi, kuko ibyo mvuze si byo wumva. Ibyo mvuze si byo wumva. Ibyo uvuze nibyo numva. Na n'ubu ndacyakumva neza, ibyo uvuze nibyo numva. Ahubwo abiryo byaraye mu gihere nirire. Yewe ubwo urumva nta soni ufite? Soni? Soni ziki? Ubu urarebye usanga ninereye se cyangwa ninyariye ku buryo uvuga ngo nta soni? Numva. Iki se? Kwinyarira birenze kubyuka usaba ibiryo nkaho uri umwana wonka mu gitondo. Ariko nyerekana gusaba ibiryo byaraye mu rugo rwanjye nta cyaha kirimo. Ariko umva ndabona bikomeyeho, uragira ngo uze kubirya wowe n'abana bawe, n'ubundi niko usanzwe ubikora. Sha ariko reka ntigende. Genda ukagenda. Nkagenda. Mbega umugore nkagenda mu rugo rwanjye ngo oshe. Uranyirukana boshye wirukana ihene sha. Mu rugo rwanjye boshye wirukana ihene. Ndagiye. Ndagiye. Ariko aho ndi butahire. Sha urabona ko masha ndi umugabo mu rugo rwanjye. Asore. Ndagiye. Je pars. Ndagiye. Ariko aho ntahira urambona. Ibyo yize n'ibyo atize. Jopari bivuga iki se? Bakubure se bagira nanjye ngo narabyaye, ariko kugira ngo nyirakanuma wakubyaye yabyaye iki? Bora yaherekeje abandi babyeyi. Ariko kazu reka nkubaze ntaso ntasoni kuki ugaramye aha? Ariko subuzwe niki? Ubundi ko ari njye bivunikiramo. Ubivunikiramo se niwe nicayeho. Unyumvire ikiburi cy'abantu bo muri uru rugo. Ndakubaza nti kuki ugaramye aha? Yose ushaka ko ngaramira iki? Ariko se kazu ngira ngo urabizi ko ngenda mu ngo nyinshi. Nkasangamo abakobwa n'abahungu. Ariko nabaho sindigera n'umunsi n'umwe hano nkasanga umuhungu kandi uhari. Nibura ngo ngurire n'icupa rimwe ry'urwagwa mvuga ko riguturutse. Ushaka urwagwa runkomotseho. Runkomokaho se ngiye ibitoki, ubundi kuki ushaka kunywa inzoga zinkomotseho? Kazuba, ujye umenya ko nakubyariye kugira ngo ujye umara icyaka igihe kinyugarije nk'uko umeze, uzi inyota mfite. Nakureba ahubwo nkumva nakunywa. Ako ni ngira data n'abandi barabeshya mana isi nijoro. Ni wowe nyine undi wabona ninde se? Mugabo nkanjye sha w'icyamamare wabyaye n'umukobwa w'inzobe nkawe utukura sha usa n'abazungu. Ni wowe nta wundi. Ahubwo mbaza ati hari undi mugabo w'umusinzi w'umunyabibazo njya mbona muri aka gace nkawe? Kazuba, ubwo kimaze kuzura ijipo. Usigaye ushingana amatwi gutyo. Iki cyuzura ijipo? Mvuze ikibuno. Ariko sha umva ujye umenya ko ari icyawe nanjye, kuko do cyavuye muri aya maboko. Ako muze ubundi kuki utesa mama? Ariko se ubundi yaba wowe yaba na nyoko muba mushaka ko njyewe mba hasi y'ibirenge byanyu? Nose ko umugabo no gucunaguza umugore cyangwa kumukubita? Jya umenya ko abagabo twese barimo njyewe twitonda turabere. Icyo cyo wakisha. Hari umunsi uzisanga uri umunyamafuti kurenza n'umugore. Waruzi n'ibindi. Ubundi umugore utumva baramudiha. Nuramuka ushatse umugabo nawe ntumwumvire. Ibyo bikobokobo bazabikoramo. Ubwo se we amafuti ugira uri umuntu udihwa buri munsi twajya bagora bakudiha nta n'umunsi n'umwe basibye. Ariko reka nkubase wanshinga amatwi we. Noneho nyoko yakuntumyeho sha ngo ntuke. Mbwira se yakuntumyeho nta n'isoni uranshingaho amatwi. Ca buretse yaba wowe yaba nyoko uyu munsi murambona soni. Asigaye atigisibere. Ca buretse. Ibyo rero ntari nigeze nkubwira. Izi voka zanjye ndashaka rwose uzinshakira uyu mukiriya. Ndazireba dore ririya shami, dore voka ziriho ukuntu zingana. Umukiriya ndamukuzanira rwose kandi zireze nazibonye kabisa. Ndamukuzanira umunzanire koko mana yanjye. Ariko nyabo twavuze byinshi n'uyu munsi wa none umugabo wawe ruracyageretse n'inzoga. Ariko se wowe ugacwa we wabera wigeze ubona akazizi gatandukana n'ibikatsi koko? Umugabo wawe se nakazizi? Kazizi keza arenze no kuba kazizi, ni mukuru w'utuzizi twose twose twose. Ariko se mama, amaherezo yawe azaba yahe? Ubu koko ugiye gusenya uri umuntu mukuru? Ugiye gusenya ushaje koko? Ariko se ukanyagwa we, wowe uko wamubonye uriyubona ari muzima? Uzi nk'ubu ngo waramutse aje agasanga turi kumwe hano, waba ureba induru avuza. Ariko nanjye nararebye hari icyabura mu mutwe. Ako kantu uvuze ni keza, ahubwo iyo ndebye nsanga hari iburo yaba yarasigaye mu nda ya nyina mu gihe yavukaga. Ariko nyirakano, mwana wa mama, jya umenya uburenganzira bw'umugore, ntakagutesha umutwe. Ariko si ko ibyo ngiyo ari ukuri? Uzi ko urumasha ndekwe ngiye kujya muhunga koko? Umva ejo atazaruhira aruhira kungwaho. Umva nkubwire, nageza yasinze jya umuhunga wigendere. Ibaga rero zari inzoga gusa, izo ntazihanganira. Buriya uko umubona afite ingeso mbi, ingeso mbi zibaho zose. Umva reka nigendere, burangiye uko duhuye turashwana ngo nta nkingurire. Niko kubwira. Reka buriya mbona yaracanganyukiwe. Umva reka ngire nguherekeze. Reka nguherekereze. Ariko rero ejo uzagaruke ibitoki byanjye bizaba byahiye, bazabyenga maze nkwihera agatobe. Kubita imfubyi wibwiriza kurira. Ejo nzaza nywa agatobe ndanagakumbuye sinagaherukaga. Ariko ntarya nta masaka wahinze? Amasaka narayahinze, ariko rero aracyari mu murima. Umva nuyasarura uzambwire nze ninywera agasururu, burya nako ndagakunda. Ewe sinagaheruka. Umva nzakubwira ni ukuri kw'Imana rwose, urumva nzakubwira akagagena ubuzima kera nukuri kazajya karyoha. Ariko ukuntu ngakunda singaheruka. Ariko ibyo ni guhora utaravuka gusa. Ndashaka kumenya ninde wanjyaniye. Mbese ubundi zitara mu nzu? Mu nzu se kandi papa yari kuzirya. Sawa. Ndashaka kumenya umuntu wanjyaniye. Njye simbizi kuko urabizi sinyandya avoka. Ariko ibyo bya avoka ngira icyo nkwibwirira. Ubundi ubona ngiye biriya bintu nzabivamo. Ibiki uzavamo? Ni ibiki ushaka kuvamo wagiye? Urabona nzajya mpora nshwana n'uriya musaza kugeza ryari koko? Ati rwose. Turakubwiye uburyo tuzatumukorera udukoryo akazava mu bintu yihaye. So byanze se. Ariko ubwo bukoryo uhora umbwira nta n'ikintu bumbwira, uhora uvuga gutyo gusa. None urashaka ko nukubwira? Nyine bimbwire mbimenye. Ngaho utekereza nk'ubu ngubu urumva ari amahane ubundi yose azana bituruka ku kintu kimwe n'inzoga. Rero dushaka uburyo tuzimukura. None ubwo twabigenza ute? Reba wenda azanye nk'inzoga, tugashyira tugahita tuzana intumbi y'imbeba tukayishyira mu yajya kunywa akanywa ubwoya bwayo. Aho wabereye wabonye ipusi iva ku mata. Sawa nyine. Urose ubwo ngubwo urakeka yuko tumuhaye inzoga irimo ubwoya bw'imbeba, urakeka yazongera kuzinywa? Yongeye kuzinywa ntahita amenya yuko bazimutazemo. Uretse ndakubwiye ko ubwoya bw'imbeba aribwo butuma umuntu ava ku nzoga. Nakubwiye anyweye inzoga kumva arimo ubwoya bw'imbeba akazongera kubinywa byaba ari Wiki ubundi se aramutse agufasha uri gushyira ubwoya bw'imbeba mu gicuma wamukizwa n'iki? Mpamvu ubwoba uba ufite. Umunsi ubwo ngo uratekereza wagira ubwoba bungana gutyo ukazatsinda urugamba. Uriya musaza we n'umuzi mva yagukuramo umwuka rwose. Ngaho ujyana ubwoba bwawe. Uzabyikorane wenyine gusa ngiye sindimo. Umura ntabwo nagushyiramo. Ngaho genda. Utazandaburiza gusa. Byawe n'ibindeba rwose. Ukubona ufite inzobe ya rukarakara gusa. Yewe n'ubundi nzabyikorera nta n'impamvu yabyo. Nyirakanuma, reka nkubaze. Ibi numva ni ukuri ni ibiki? Niko ni gute wowe ubwawe wirirwa untegeza abana ngo bajye wirirwa bana? Ariko aka ni akumiro. Jyewe Nyirakanuma ngutekesha abana se kugira ngo bigende gute? Kugira ngo wishime nyine bigushimishe uzasigare mu myumbati yanjye wishimye. Imyumbati wagira ngo ni ikirombe cya zahabu. Ikirombe kiruta ibyanjye ni ikihe? Nagira ngo nkubwire ko nta kiriho nta n'ikizabaho cyaruta ibyanjye. Ko Rumashani wumva utekereza iki koko? Ubwo wumva uri mu ntoki? Ntekereza iki? Ntekereza ibyanjye, ntatekereje ibyanjye, natekereza ibyanjye. Hasone. Nese ubwo ngo ushatse kumbwira yuko ngewe nazanywe n'inda muri uru rugo rwawe? Inda? Ibyo niwo ubyivugiye niba uri umuserebanya cyangwa uri icyugu ubwo birashoboka. Gusa ariko rero reka nkubwire. Aha ngaha iyo utahasanga ikibumba cy'ibishyimbo cyangwa imyumbati ubarasubiye kwa nyoko. Igitaraganya. Ngira icyo nkwibwira koko. Iki se? Ubwo wumva inda yawe imeze nk'iy'abandi? Ushatse kuvuga ko none yanjye ikozwe mu byuma yawe ikaba ibajwe mu biti. Nta soni. Nta soni. None shirinda umbwira ngo nta soni. Hafite isoni wowe uzashiduka ubona winereye. Ushatse kuvuga ko nta soni ngira mbese ko ntiyubaha. Nta kuntu wakwirirwa untuka gutya, ngo wirirwe unserereza gutya, ngo Kazuba wanjye azanyubahe. Ntibishoboka. Baha urugero wiyubashye. Gushaka n'agasuzuguro c'est sérieux vraiment en tout cas quand même. Ifaransa urabivuga se hari ibyo uzi ibyo wize ko mvuri mu ndimi. We ntabwo ndi nkandagira bitabo nkawe. Que je suis intellectuel. Mva mbese. Asone. Waruzi n'ibindi? Sha ndagiye ariko aho ngarukira ndagaruka nkwiyereka kandi nkubwira n'amazina yanjye yombi. Ndagiye urambona jya umenya ko ndi intiti nizi intellectuel. Urambona tomoka hagiye inzige zitazongera kugaruka. Usigariwe ajya kwitekera nitamirire.